Izo ni ntashyo mubwira abakunzi b'umusaraba, ayo n'amakuru. Reka nizere ko umeze neza, wowe ukomeje gukurikirana Birashoboka TV Rwanda. Nizere ko umunsi wawe wakomeje kugenda neza kandi Imana ikomeje kukurinda. Uyu munsi turagaruka ku byamamare bigiye bitandukanye, ariko uyu munsi turagaruka ku cyamamare nta wundi, ni Israel Mbonyi wabiciye bigacika hano ku itariki ya 25 z'ukwa 12 2024. Wabonye ukuntu byari bihagaze, yakoze igitaramo agikorera muri Arena. Ni ku nshuro ya gatatu Icyambu Concert yari iri kuba, kandi igihe cyose ayikoze yuzuza BK Arena, abantu bakaririmba indirimbo, bakazimuririmbira, bakamuzamura hejuru bitewe n'uko bamurushaga ijwi biririmbira indirimbo ze, mu gihe nawe yari ari guperforminga imbere indirimbo ze babaga babikurikirana nabo hafi aho ngaho. Uyu munsi turagaruka ku mateka ye, ubuzima yaciyemo. Se ni gute yamenye gucuranga cyangwa se kuririmba? Ni gute yabaye icyamamare kugera n'aho ubu ngubu abarwa mu bantu barenze cyangwa se abantu baririmba indirimbo z'Imana, ariko bakamugereranya n'abantu baririmba secular? Israel Mbonyi ubundi mu busanzwe yavutse ku itariki ya 20 Gicurasi 1992, avukira muri Republique Democratic of Congo, mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ahitwa Uvira. Yavukiye mu muryango w'abana barindwi, abakobwa bane, abahungu batatu. Avuka ari umwana wa gatatu, ari nawe muhungu mukuru iwabo. Yiswe n'abamubyaye cyangwa se n'ababyeyi be Israel Mbonyi Cyambu, aza gukoresha Israel Mbonyi mu muziki. Iwabo babaye muri Congo mu gihe kingana n'imyaka 5, kuva Mbonyi akivuka 1997, nibwo baje mu Rwanda, batura ahantu hitwa Kimisagara muri Kigali. Bava Kimisagara bajya i Musanze aho se yakoreraga mu rukiko. Bava Musanze basubira Kigali aho se yari agiye gukorera, aho bita Kimironko, niho bahise batura. Mbonyi akiri umwana nawe yagiraga intumbero zigiye zitandukanye, yumvaga ko azaba umupilote nk'uko abana benshi tugenda tubivuga mu gihe cy'ubwana. Gusa uyu munsi reka tugaruke ku kuntu yagiye akora ibitangaza kugera n'aho ubu ngubu ari mu muziki. Mu bwana hari ibintu uba waragiye ukora bituma n'ubu ngubu aho uhagaze bikugiraho ingaruka. Amashuri y'abanza yayize i Musanze, amashuri yisumbuye mu cyiciro rusange, tronc commun, yayize ku Nyundo, ariko ntabwo yigaga ibijyanye n'umuziki. Amashuri y'icyiciro cya kabiri yayize muri Ecole de Sciences Nyanza, kaminuza ayiga mu gihugu cy'Ubuhinde. Mbonyi yakuze akunda iby'Imana, akunda umuziki ndetse no gucuranga. Yabonaga abafite gitari akabakurikira. Yiga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza yagiye kwiga piyano. Ahantu yayigaga ni mu rusengero, aho ngaho ni Musanze, aho basengeraga muri Restoration Church. Abantu b'i Musanze ndatekereza bahita bamenya, hari ugana ku muhanda w'amapave. Urwo rusengero rwubakishijwe amabuye, ni urusengero runini mo indani, ariko hanze ntabwo ubona ko rugaragara ko ari runini. Ubu ngubu ni urusengero ruri mu nsengero nziza hariya, ariko urebeyemo indani ubona ewana rutatse, rusa neza. Batangiye kwiga ari abana benshi, ariko hagombaga kuvamo abana bake bazi ibyo barimo. Icyo gihe kugira ngo bakomeze ari abana bake, ba bana bakenewe kugira ngo baboneke, ni uko bagombaga gukora ikizame. Mbonyi nawe yaragikoze, ariko ikizame aza gutsindwa, yirukanwa muri iryo shuri. Iryo shuri yagombaga kwigamo ryo gucuranga. Nubwo yirukanwe mu ishuri ntibyamuciye intege, kubera ko we yakundaga umuziki, akunda no gucuranga. Yakundaga kujya kuvumba kugira ngo yige nawe agire icyo amenya. Umuntu wabigishaga witwaga Gadi yabonye umwete Mbonyi afite ndetse n'ishaka afite kugira ngo amenye gucuranga, aravuga ati: "Jya upfa kuza wige." Israel Mbonyi nawe yiga abishyizemo umwete. Ajya kwiga zikimujyanye, bitewe n'uko abo biganaga bari bakuze, wari muto kandi nta n'umwanya bamubonera. Israel Mbonyi byaramugoye, ariko yahise ashyiramo imbaraga, arakora, arusha n'abandi bose. Uwo muntu witwaga Gadi wabigishaga, cyangwa se uwo mwarimu wabigishaga gucuranga, aravuga ati: "Uyu nguyu niwe mwana, niwe munyeshuri." Nuko yiga gutyo. Bitewe n'uko yamwitagaho, nawe yaje kubimenya cyane, ahita amutoranya mu bantu bazacuranga mu rusengero, mu bantu yigishije bwa mbere. Icyo gihe Mbonyi yari amaze kumenya gucuranga. Amaze kumenya gucuranga, Israel Mbonyi aho batuye hose ndetse n'aho bagiye baba hose, cyangwa se ahantu basengeraga hose, yabaga mu makorari, aramya anahimbaza Imana, acuranga anaririmba. Igihe atacuranze akaririmba, ndetse yakoraga n'indirimbo akaziha amakorari agiye atandukanye. Ibi ngibi byose nubwo yabikoraga, n'igihe yabaga atacuranze yararirimbaga, ariko akaririmba ari ku murongo w'inyuma. Abantu bagakunda uburyo aririmba, bakanabimubwira ko bakunda uburyo aririmba, ariko we yabonaga bitamufasheho, ndetse abona atanabishobora kuririmba, ari nabyo byatumaga ajya ku murongo w'inyuma. Uko yagendaga aririmba anacuranga, niko yagendaga yiyumvamo ko azaba umuhanzi, ko azaririmba. Iki gihe yabonaga ko impano yo kuririmba ashobora kuba ayifite, ariko nubwo yatekerezaga ibyo byose, Israel Mbonyi yabonaga atazi aho bizaturuka. Yagiye ajya mu matsinda atandukanye menshi, gusa yatangira gutera imbere cyangwa se kuzamuka, hakazamo ibintu by'umwijyane, agasenyuka. Si izo mpamvu gusa, hari izindi mpamvu zigiye zitandukanye zishobora kuba zaratumaga aya matsinda yose asenyuka. Yiga muri Ecole de Science Nyanza, yaririmbaga cyangwa se anaba muri groupe yo gusenga yitwaga Intumwa za Yesu. Yaririmbaga ndetse no mu rindi tsinda ryitwa Amani. Irindi tsinda yabayemo harimo nka Junior Praisers Corps ndetse n'andi agiye atandukanye. Ayo yose ntabwo akiriho. Iwabo argent de poche bamuhaga yarayibikaga kugira ngo nabone amahirwe azakoreshemo indirimbo. Icyo gihe yigaga sogondere. Umunsi umwe ku kigo aho yigaga babahaye insanganyamatsiko y'ibijyanye na demokarasi ngo bayikoreye indirimbo. Ayo ni amarushanwa yabaga mu kigo cyabo. Gusa nawe yaje gukora indirimbo, araririmba, baravuga ati: "Ahubwo nta wundi umuhanzi ni uyu nguyu." Nanone baravuga ati: "Uyu nguyu tutamuhaye igihembo twaba dukosheje." Ni uko nguko yatsinze, abona amafaranga menshi. Ayo mafaranga yarayabitse kugira ngo nasoza ishuri cyangwa se nasoza kwiga azayajyane kuyakoreshamo indirimbo. Nubwo ariko yumvaga azajya muri studio, yumvaga afite ubwoba, yumvaga atinya, yatinyaga kuba umuhanzi, ariko nanone yumvaga bikunze kandi yumva ari byiza. Yavuze ko uwitwa Olivier ariwe muntu wamutinyuye. Umwaka w'2010, ubwo Olivier yari agiye gucuranga ahantu, yasabye Israel Mbonyi kugira ngo bajyane. Barajyana, amufasha cyangwa se amwunganira ku ijwi. Aravuga ati: "Ubikoze neza, wakomereza aho ngaho." Nuko Israel Mbonyi yumvise ko bamuteye akabaraga, nawe aravuga ati: "Ibi ngibi ngomba kubikora." Atangira kwandika indirimbo, akazihimba, akanaziririmbira ku giti cye, nta n'umwe bafatanyije. Yiyemeza kujya no muri studio nk'uko yari yarabyiyemeje, cyangwa se yarabitse amafaranga yo kuzajyana muri studio. Ayo mafaranga yari yarazigamye yarayifashishije ajya muri studio. Iyo studio yari iherereye aho bitaga mu Giporoso, yakoragamo uwitwa Junior Multi System, akoramo indirimbo ze ebyiri. Nibwo bwa mbere yari agiye muri studio, ahita akora indirimbo ebyiri. Gusa nubwo yazikoze ntabwo zasohotse. Indirimbo yumvaga ko birangiriye aho ngaho, kuko kuba yagiye muri studio bihagije. Ibyo kuba umuhanzi byahise bisa nk'ibirangiriye aho ngaho, akumva ko kumvisha indirimbo inshuti ze ndetse n'umuryango we ari ibintu bihagije. Kuba yaragiye muri studio ni ibintu bihagije kuri we. Icyo gihe yabifashe nk'ibintu biri toto, gusa ntabwo yamenye ko bishobora kumugirira umumaro, kuko mu mwaka w'2021 yagiye kwiga mu Buhinde, we na mushiki we, agiye kwiga farumasi. Mu gihe yari ari mu Buhinde, kuririmba yari azi ko ari ibintu biri aho ngaho bisanzwe. Bimugira icyamamare atabizi, iba intangiriro y'urugendo rwe rwa muzika. Nshuti bavandimwe, nimunyemerere dusubikire hano amateka ya Israel Mbonyi. Iki ni igice cya mbere, nkurarikira kuzumva igice cya kabiri. Yarebera hamwe urugendo rwe rwo mu Buhinde, ati se ni gute yagarutse mu muziki ko byasaga nk'ibirangiye nyuma yo gukora indirimbo ebyiri, akazajya azumvisha ab'iwabo gusa, akumva ko bihagije, ndetse n'inshuti ze. Tukareba n'uburyo yagarutse mu Rwanda, se byari bihagaze bite, kugeza n'ubu tubona ari icyamamare gikunzwe n'abantu benshi cyane, benshi haba mu Rwanda ndetse no hanze. Icyo usabwa nta kindi, ni subscribe ndetse na comment, share, utayibagirwa, utibagirwa na like, kugira ngo dukomeze tubane. Ye ndi Eros.